Amakosa bose. Ubu wasanga na buri munsi atajya anywa, nta kintu ajya afata kubera. Reka da, ntacyo ijya da. Uretse ibyo bibitse. Umwana wasanga abana yaramucanze da. Oya, ibyo garukiza, nakwiye ngarukizaho ibyo ngibyo, nyatura umwana kuri ibyo bintu. Ba, rero bose niba ari ikibazo mu kindi, ariko ya gahunda ubwo bimeze gute? Gahunda igenda ite? Gahunda iminsi yagiye yarenzeho 3 twa reverite desi salari. Ariko mu nzu ntukishyurize ku meza, eh? Wishyurize ku meza kubera iki? Ubu niho mboneye kugira ngo mbwire iby'amafaranga. Hano. Urabona nkurengezaho n'isaha ku Oya. itariki yawe. Mba ngira ngo nkanyuzemo nyine. Wayinyuzamo iki se? Igihe cyose mba nibuka ko waje gukora akazi ukeneye guhembwa. Ntabwo ari impamvu rero wategurira ibyo kunywa cyangwa kurya ngo unyishyuze. Oya. Oya, nzajya nkwishyura. None se amatariki yawe agerera ku meza? Ubwo nzajya nkwishyuriza mu gikoni. Uzi ko wagira ngo ni icyo gufatisha icyayi. Oya, nzajya nguhamagara kuri telefone. Ntuzabyongere. Nzajya nguhamagara kuri Ntuzabyongere, mba telefone. nibuka reka, buriya mba ni ku mushahara Oya, mba wawe. mbibona kabisa. Ntabwo nanjye nyuma ko waje gukora. Okay. Karukora neza. Nkora neza da. Gusa ikintu ntugayiho ni kimwe, ni uko umwana amera nka kuriya, ntarye, ntanywe, ibyo bintu ukabimisha. Oya. Hari aho ndakugaye. Ubu nzajya nkubwira. Ugomba kujya umpera amakuru. Nzajya nkubwira rwose. Ntabwo waje ugomba kubikora. Nzajya nkubwira. Ariko Oya, nzajya mbikora. ntukangize, ntukangize. Ibyo ntabwo ari byo byihanaguza. Ibyo ni ibyo gufatisha ku meza, ni ibyo gufatisha icyo kurya, ntabwo ari byo byihanaguza. Abareka bose rwanda. Ntabwo nyuma. ibyo byose ari byo. Oya, Ntabwo ari byo humura. kwihanaguza. Kandi reba umwana uko bimeze. Reba cyangwa uje kurya. Murebe. Ariko ntukangize, ntabwo ibyo ari byo. Oya, humura, humura kabisa. Oya, humura. Ubwo se na wowe muraba mwana. Ikindi, Sabizeze nawe yitumye mu makabutura, none njyewe nzajya nkora akazi kanjye ni uguteka. Genda rero, Sabizeze nawe yitumye mu makabutura. Ye, ntabwo najya nitse ku muntu ungana kure, umuntu w'umugabo. Never again. Yeah. Nyine.